inshuti muvandimwe udukurikiye muri uyu mwanya, ndagushuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Nejejwe no kubana nawe muri iki cyigisho gifite insanganyamatsiko ivuga ngo akari ku mutima. Uri kumwe na mwene Sosi namenye Danieli. Mbere yuko tujya mbere, reka dusenge. Imana nziza, Data wa twese uri mu ijuru, turakwinginze ngo ubane natwe muri iki kiganiro. Mwuka w'Imana abane na buri wese udukurikiye muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Hari igitekerezo nifuza kugusangiza mbere yuko tujya mbere. Abakobwa babiri bari inshuti, barabanaga, ndetse yemwe bambaraga ibisa, basubiranaga igitondo na nimugoroba. Maze igihe cyo gushaka kigeze, bashakira rimwe, kandi by'akarusho bashakira mu gace kamwe. Maze bidatinze umwe aratwita, igihe cyo kubyara kigeze arabyara, ariko mugenzi we atinda kumusura. Icyumweru kirashira, ibyumweru birashira, ibyumweru bitatu, ukwezi kurashira. Mugenzi we atangira kumutekereza nabi, ariko igihe kigeze wa mukobwa afata agaseke, arangije yitwaza urushinge, aragenda aja gusura mugenzi we. Agezeyo afata wa mwana, aramukikira, aramuterura, aramusimbagiza nk'uko namwe mujya mubigenza. Nuko igihe mugenzi we yaragiye hanze kwiherera, maze wa mukobwa afata urushinge, uru rushinge rudoda imyenda, arangije arukubita mu gihorihori cy'umwana, ararwinjiza cyane, aratsindagira, umwana araboroga. Nuko igihe nyina yazaga ari kwirukanka, yaramubaje ati, mugenzi wanjye, uyu mwana bigenze bite? Nuko ati, nta kibazo. Ariko uko byatindaga umwana yarariraga cyane, umwana akarushaho kunegekara. Maze bamujyana ku bitaro byari bibegereye. Abaganga barasuzuma, babura ikibazo cy'uwo mwana afite. Maze bigejeje nimugoroba, umwana arasinzira. Nyina yikorera amaboko, uwamuhekuye yari iruhande rwe, uwo yitaga inshuti ye, uwo yitaga umuvandimwe, uwo bari baturanye. Turi kwiga amagambo avuga ngo akari ku mutima kamenywa na nyirako. Nuko abaganga igihe bashakishaga neza icyo uwo mwana yabaye yishwe nacyo, bamujyanye mu byuma sikaneri. Igihe bitegerezaga mu gihorihori cy'umwana, basanze ari urushinge rwahezemo. Igihe barusosoragamo, iyo nkorashano yari iraho, ubwoba bwayishe. Nuko igihe bamufataga, niwe wiyemereye imbere ya polisi ko ari we wamushinze mu rushinge kubera ishari. Akari ku mutima, akari ku mutima nikatakwica kazagukiza, nikatagusenyera kazakubakira, yemwe nikatagucira inka kazagucira umugeni. Hari isomo riboneka muri Zaburi 120 umurongo wa 6. Biravuga ngo, umutima wanje wahereye kera uturanye n'umuntu wanga amahoro. Jyeweho nshaka amahoro, ariko iyo ngize ngo ndavuze, wabari gushaka intambara. Mbega isomo, mbega isomo rikora ku mutima. Umutima wanjye wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro. Jyeweho nshaka amahoro, ariko iyo ngize ngo ndavuze, wabari gushaka intambara. Ere guturana n'umuturanyi mubi, ukazapfa utagize amahoro, ibigufitiye umumaro ntiyabikubwira. Yemwe ntabwo byakorohera kubana nawe, keretse gusaba imbaraga ya Mwuka Wera ikabigufashamo. Iyo ubyaye abana urabamwitirira. Byara umwana wa mbere ukamwita uti
barimo mbazi, baraturaniwe, yewe bazimaze iki? Nta nturo y'ino, izina risoza mu bana wabyaye bazaruha bahore. N'andi mazina menshi mwajyaga mwumva kera asesereza, uyu ntacyo wakora ngo umunezeze, nta na kimwe. Urabyirura ngo arabashira he, wabyibuha ngo dore uko kimeze, urambara ngo yambaye nk'ikigogo. Akari ku mutima n'ibanga ryawe, kari ku mutima kamenywa na nyirako. Magambo aboneka muri Matayo igice cya 23 ku murongo wa 27 na 28 haranditse ngo, mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe, muzabona ishyano, kuko mumeze nk'ibituro byasizwe ingwa, bigaragara inyuma ari byiza, nyamara mo imbere byuzuye amagufa y'abapfuye n'ibihumanya byose. Mwanzuro niko muri nama, inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi, nyamara mo imbere hari ibihumanya. Mwuzuye uburyarya, mwuzuye ubugome, mwuzuye amatiku, mwuzuye inzangano, mwuzuye ubwambuzi, mwuzuye ibyaha bitandukanye. Buri wese asaba Imana kugira ngo muri uyu mwanya Yesu akingure umutima we maze awuhumanure. Hari amagambo aboneka muri Yeremiya igice cya 9, Yeremiya igice cya 9 ku murongo wa 3 n'uwa 7. Yeremiya igice cya 9 umurongo wa 3 ndetse n'uwa 7 haranditse ngo, ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana, ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana, ruvuga iby'uburiganya. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we ku rurimi, ariko kari ku mutima. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we, ariko kari ku mutima. Ako kari ku mutima buri wese asaba Imana kugira ngo agasenyere, ahinduke muzima mu bya mwuka. Muri uyu mwanya weho unkurikiye, ndagusabira kugira ngo ijuru ribane nawe, ijuru ribane na buri wese uri kumva iki cyigisho, kugira ngo buri wese ibimurimo bitari byiza abisenyere. Iri jambo ryabwiwe abafarisayo bozaga inyuma y'igikombe, ariko mu mitima haguwe nabi, buzuye ubwambuzi, buzuye ubuhehesi, buzuye uburaya, buzuye ubwambuzi. Muri uyu mwanya twifuje kuzura Mwuka Wera. Mwuka Wera twuzure, Mwuka Wera akube hafi kugira ngo agufashe. Umunsi umwe umukobwa watwaraga igare, yazi gutwara igare, ari umukobwa yatwaraga ibiro byinshi. Umunsi umwe igihe yatwaraga igare, agiye gukatira ibuye kugira ngo akate ikorosi yari agezemo, maze yitura hasi n'umutwaro yari ahetse, arakomereka cyane bikabije, akomereka ndetse ahantu adashobora kwereka uwo ari we wese. Erega natwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari aho Satani ajya dukomeretsa, hari aho Satani aje aturasa tugakomereka. Maze uyu mukobwa igihe abantu batabaraga baramubaje bitari ko mukobwa ntabwo wakomeretse, urumva nta kibazo wagize? Maze umukobwa yihagararaho aravuga ati, ndumva nta kibazo, ndumva rwose umubiri wanjye ari muzima. Icyakora yari yagize ikibazo, nuko ajyanwa mu rugo aho yakomeretse, hakomeza gusha, hakomeza kuba nabi,
kugeza igihe cyabaye igisebe kiba umufunzo, maze uyu mukobwa agashakisha amavuta agashiraho, ibyatsi agashiraho, aho kugira ngo igisebe gikire kikarushaho kuba kibi. Ababyeyi be bakamusanga, kobwa kuri kunanuka, kobwa ko tukubona n'ikibazo, ufite ikihe kibazo? Umukobwa akababwira ati umva, nta kibazo mfite. Erega ijambo ry'Imana riravuga ngo abantu benshi mu byahishuwe 3:17 haravuga ngo uri kukuvuga uti ndi umukire, ndatunze, ndatunganiwe, ariko utazi kuri umutindi wo kubabarirwa, utazi kuri umutindi wo kubabarirwa, ndetse wambaye ubusa, uri n'impumyi. Dukeneye kumenya ko turi abarwayi, dukeneye kumenya ko hari ikibazo twagize, tugatakambira Imana kugira ngo ibashe kudukuramo uwo umutima mubi, umutima w'ishari, umutima w'urwango, umutima w'ubwambuzi, umutima w'amatiku, umutima utari mwiza. Yesu yaradusezeraniye ngo nzabakura mu mutima mubi, umutima ukomeye nk'ibuye, maze mbashire mu mutima woroshe. Twifurije uwo mutima. Maze uyu mukobwa aravuga ati nta kibazo mfite, ndumva rwose nta kibazo. Ababyeyi baramwihorera, akomeza gushiramo ibiti aho kugira ngo igisebe gikire, ahubwo kikanuka. Shakisha amavuta ahumura kugira ngo iyo uwo munuko wari muri icyo cyumba ubashe kuvamo. Shaka amavuta ahumura, amavuta yarahenze. Hari igihe natwe ibyacu bibi tubitwikiriza ibyiza. Saba ijuru kugira ngo bikingure umutima wawe, maze ibyo bibi bikurimo, ako kari ku mutima kazwi nawe gusa, Imana ikagukuremo, maze igushiremo umutima mwiza. Maze uyu mukobwa igihe cyarageze, maze haza umusore amukundira ubwiza bw'inyuma, abona rwose ni umukobwa mwiza, nuko aramusaba. Arangije barashingirwa, ariko igihe yarageze mu cyumba, umusore atangira kumva umunuko, atangira kumva ibintu bitameze neza. Akabaza umukobwa ati mukobwa, ko mbona muri iki cyumba hanuka, ese bimeze bite? Umukobwa ati nta kibazo. Umusore uko ataje akamubaza umukobwa, ko mbona muri iki cyumba hanuka, ese bimeze bite? Ntiyamubwiza ukuri. Maze asigaye umusore akomeza kumubaza, kuki rwose muri iki cyumba? Umukobwa akamubwira ati umva, hashobora kuba harapfiriyemo imbeba cyangwa se ikindi gisimba kikanukiramo, ariko ikibazo gikomeye cyari we. Mbese ikibazo ni nde? Ikibazo ni wowe wicaye mu materaniro, ikibazo ni wowe wicaye mu materaniro ariko uri kunuka. Ufite ikibazo cy'umutima mubi, ufite ikibazo cy'umutima wamaze kononekara. Uko umubwiriza abwirije utaha wumva nta kibazo, ariko ikibazo ni wowe. Urahamagara kumenya ko ari wowe ikibazo. Uyu musore yakomeje kumubaza inshuro nyinshi, ariko uyu mukobwa ahitamo kubwiza uyu mukunzi w'ukuri. Igihe kirageze ngo njye nawe tubwize Yesu ukuri ku kibazo dufite cy'umutima wa kamere, ku kibazo dufite cy'urwangano n'ishari biri muri twebwe, maze tubwize Yesu ukuri. Niba ufite umuti uvura amatiku, uvura inzangano, uvura ishari, uvura ubwambuzi, dusabe Yesu ngo atuvure. Ntasaba umufuragiro, ntasaba amafaranga ayo ari yo yose. Nibavuze ngo uza hondi ntabwo nzamwirukana, kandi ntabwo rwose nzigera mwirukana, ahubwo Yesu arambuye ikiganza yakira buri wese, kandi ngo byaba ibyawe uramutse urambuye amaboko ukabyakira. Amaze kumubwiza ukuri, tiburya mukunzi wanje, naguye n'igare ndakomereka, aho nteretse mama sinereke papa,
sinereke inshuti, sinereke abavandimwe. Ndahakweretse. Dore uko byagenze. Umusore aritegereza, abona n'igisebe. Yari muganga, maze aramuvura, aramwomora, maze umukobwa arakira, babana banezerewe. Uko niko Yesu igihe cyose tuzamubwiza ukuri azatuvura, azadushyira ahantu heza. Nubwo natwe twabaye nk'uyu mukobwa tugahisha ibyacu, isaha irageze ngo njye nawe Yesu inshuti yacu, inshuti magara, inshuti mugendana ntigusige, mwasangira ntigucure, irifuza ko wayibwiza ukuri, arifuza ko wamubwira ibyawe byose, ahantu hose, ibyo tutabwiye abavandimwe, ibyo tutabwiye inshuti zacu, ibyo tutabwiye ababyeyi, ibyo tutabwiye abo twibwira ko dufitanye isano y'amaraso, mureke tubibwire Yesu. Yesu aradukiza. Yesu afite umuti womora. Niba warakomeretse, Yesu azakomora. Niba ufite ikibazo, azakubera igisubizo. Niba uri imfungwa, azaguhumuriza. Niba uri muri gereza, azabana nawe. Niba urimo amadeni, azakwishurira. Mumwakire muri uwo mwanya. Niwe wavuze ngo mwese abaruhijwe n'ibyaha, abaruhijwe n'ubusambanyi, abaruhijwe n'ubusinzi, abaruhijwe n'ubujura, abaruhijwe n'urwangano, abo bose Yesu arababwira ati nimuze baruhure, bakuremo uwo mutima, umutima mubi, umutima wa kamere. Yesu yavuze atumva, timuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu Rwanda hatari amazu menshi, yaba adahari mbabwiye, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyana iwanje, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Imana yacu nziza nihabwe icyubahiro. Somo risoza urarisanga mu Befesi igice cya 2 ku murongo wa 1, haranditse ngo namwe yarabazuye ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro, ibyo mwagenderagamo kera, ariko none mwaruhagiwe. Ubwo mwari mupfuye muzize ubusambanyi, muzize ubujura, muzize amatiku, muzize inzangano, namwe yarabazuye. Imana nge namwe, Imana nge nawe ituzure, duhinduke bazima mu by'umwuka, ngo tuzaboneke mu bikari byo mu ijuru, aho tuzaryama tugasinzira, aho atazongera kurangwa n'urwangano, aho tuzabana tunezerewe, aho akari ku mutima kabi katazongera kutwegera, ahubwo tuzabana mu mahoro. Isega n'umwana w'intama, Bibiliya irambwira ngo bizarishanya, ndetse ngo umwana muto niwe uzabyahura. Reka mbabwire yuko inzoka yinshira, umwana muto azayifata mu kiganza. Tuzagendera ku mugara w'intare, kandi mu byahishuwe haduha ibyiringiro. Igice cya 21 ku murongo wa 3 haranditse ngo dore ihema ry'Imana riri kumwe n'abantu bayo. Imana izaturana natwe. Ibiyoberana muri ubu buzima tuzayibaza, kandi niyo yavuze ngo nzahanagura amarira yose ku maso, urupfu ntiruzabaho ukundi, kurira, gutaka, byose tuzabisezeraho. Mureke twiyambura akari ku mutima, mureke tubane mu mahoro, mureke abaturanyi babane bahuje, mureke dusezerere akari ku mutima kabi, twubakire Yesu mu bugingo bwacu, aduhindure bazima, tuba abana b'Imana biteguye kuragwa gakondo nziza yo mu ijuru, ku bwa Yesu umukiza wacu, mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Imana nziza, Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye cyane, wongeye kuduhishurira ibyacu, wongeye kutwereka neza yuko akari ku mutima nikatadusenyera kazatwubakira. Turakunze kugira ngo ude kubakira Yesu mu bugingo bwacu, ngo tuzaboneke mu bikari byo mu ijuru, mu izina ryera rya Yesu. Amen.